Lockdown mwari mwarayibuze mwajyaga mwibaza se ngo filime izaza ryari yazongera gushya ryari tuzongera tubigishe ryari tuzongera twereke abakata uburyo filime zikorwa ryari ku munsi wa none The Focus Media Entertainment irakagaruye kandi ku mugaragaro neza cyane uburyo bwiza kandi busobanutse Remy Debande busobanuzi wa mbere mu Rwanda nagafashemo nanone bundi bushya cyakoze okay nutangira ku munsi wa none nta mpamvu yo gutina ndetse no gucererwa murabizi usashaka ko tubikora bwa mbere bakabyigana none se shaka ari nge musobanuzi nyenye n'uba wariye se buriya bari abandi babayeho batewe nakurya nakunywa reka da reka dutangire neza cyane ku munsi wa none ndaje noneho mbereka ibitendo mana yanjye cyakoze The Focus Media Entertainment Lockdown Series iragarutse sasa katubanza turebe byatambutse ibi ni bimwe mu byagiye bitambuka ibyo mwagiye mubona byatambutse byinshi cyane kuri ndizi mu byawe njya ndota nawe bikubaye mwarabonye chance bagenzi yibaza niba kuko nayo ibyajya bitegaruta se Pro David nawe byamubayeho gusa mwarabonye bagenzi hano Blessed Sani itegereza gutya kareba se Pro David ndetse mwarabonye Satani arota se Pro David bamwicaye itakanguka gutya takarabaye none mwana turebe ndetse twabonye bagenzi abona n'umuvuno babona n'ikintu kizajya kibakangura igihe cyose waba uri mu nzozi icyagukangura dore ni iki gahunda ni ukunya yara muhungu wanjye wowe nyara muhungu wanjye bagenzi icyo gihe nta kundi byagenze Satani yaranyaye ahita nyarira chance yahise nyarira Blessed Sani baramunyariye gusa Satani byanyabyo ahita umuvuno kugira ngo akanguke yahise awubona yego rata umuvuno n'uyu umuvuno yarawubonye umuvuno uko yakawubonye Lockdown Series iratangira iyi episode nshyashya episode 4 tuzabaza ngo episode 4 kuko nayo twabonye se Mr. X byagenze bite dore ngiyi turatangiye sasa ukagatwegeka ari kuvugira mu cyumba Satani amaze kumenya umuvuno wo gukanguka urabizi neza David bakunda kuba yiryamiye David n'ubundi yararyamye se Pro David yararyamye yumva abasakira mu cyumba ko yumvisha abasakira mu cyumba kije twengera bahise bakanguka bagenzi nyuma yo guserera no gutongana no kumara kunyarira umuntu bahise basohoka bava mu cyumba ko bakavuye mu cyumba David niyabigira impamvu arongera kubita pongi arongera piga pongi Mr. X agafilime yagasinyemo kugira ngo filime bayemeye nyarwanda nabikubwiye Mr. X agomba kubanza gusinyamo bano baje ahangaha Satani arimo araserebura nyariye umuntu shaho ndamwemeje chance yararakaye Satani yaje guserebura ariko cyakoze ndatwika yebaba we Satani arangije ahita ahagarara ngaha muri veranda aza guserebura chance biramurakaza biranoze sha mujinga ukatesha se Pro David akiryamye ndagira ngo kurikire Satani arazaseka we araseka arakwengwenuka ako kanya mutwara sara na komanga bakiri muri Lockdown mutwara sibo yarakomanze uwo munsi arakomanga ko yagakomanze arongera arakomanga ni mutwara sibo arabizi ari amasaha yageraga bakabazanira ibyo kurya kugira ngo mutaza kugera gutya mu gashyugumwa mugasohoka se Pro David wari uryamye niwe wakangutse aza gufungurira mutwara sibo ndagira ngo kano kantu gakurikire neza witonze se Pro David araza Pro David uko yakaje arazanga abona icupa riteretse aritera umugeri ko yakaruteye umugeri utaza kubyibagirwa kuri uko nateye agacupa umugeri hari impamvu se Pro David arangije arazana nafungura nani n'iki mutwara sibo amwa kawunga n'ibishyimbo habe mwabana mwinzara itazabica n'ubundi mwakoraga imiziki dore mwarahombye Lockdown yarateye bari bayimaze imyaka 17 barakwereka bayanzi se Pro David arangije araza yitonze kawunga n'ikiro cy'ibishyimbo arabifite ko yakageze hano agacupa y'umugeri yasanze n'umuntu agacupa gahagaze mama we ninde ugahagaritse yabyibajije abyibazaho gusa akomeza aragenda ko yakaciye agacupa ariko ko ngenga asize kari hasi bigenze bite yagije aragafata
amacupa nk'aya ngaya usanga ugira gutya akanangiza abantu, umuntu akaba yanarenyerera arangije. Sepro David areba hirya no hino ko yakarabye hirya no hino do icupa arirambika hano hejuru y'irabyo. Kumbe sasa David uko yagahindukiye kumara kurambika agacupa yahise abona Mitavu hafi aho. Yabonye ninja Mitavu Mitavu niyavuga araceceka aramwihorera. David nawe araza arasuhuza ati mwiriwe. Ntiyamenye uwazanye Mitavu hano. Sasa wakibaza muri lockdown umushyitsi yaturutse, bari muri lockdown none umushyitsi yaje kandi ntibyemewe. Umushyitsi yaturutse kurikira agafilime witonze. Mama we sasa ako kanya bigenze umudu Mitavu yahise aza kureba Sepro David amuza hejuru. Sepro David ariponga yaraje kumara kuzana akawunga ahita aza no kwiryamira ko ndaza kumukangura. David sheri sushube David yewe yamukubise n'urushi. Abantu baziranye ikigoryi gusa. Kanguka to ko yakamukanguye. Sepro David abyibaza umuntu ntazi mukagira imana umuntu aje kurugara niba ari umushyitsi uzana mukubitiye umushyitsi ni wowe mukagira imana. Umushyitsi arangije araza ahita ajya no kuri tinyo ku bisirani wagira ngo yamuteye inda arayihakana, niyo mpamvu ahari. Sepro David abyibazaho. Umukobwa arasanga ugeze n'ungunika dore umujinya dore igisirani. Sepro David nawe akomeza aramwitegereza dore ugutwi kibaba we yaramwitegereje aramureba. Sepro David sasa abyibazaho nagira gukurikira kano kantu arabyibazaho yibaza umushyitsi waje kano kanya kaba arimo amurakarira bingana gutya kaba arimo shanunguritse. Sepro David arabireba napfuye arahaguruka. Sasa ko yagahagurutse abagenzi David yagiye yitegereza umwana w'umukobwa uri hano. Uyu mwana w'umukobwa ari kwibaza ese amufite ideni ko namuzi akaba yandakariye uyu muntu nuwaye bimeze bite umukobwa. Sepro David ko yagahagurutse umukobwa nawe ntiyamukurikira. Nagira ngo ukurikira agafilime witonze, nagira ngo ukurikira agafilime yahise aza kureba abagenzi Blessed Sun yifite ikibazo shitani yamunyariye ko yakamunyariro. yewe Eko wazanye umushyitsi mwana muri lockdown bitemewe. Uriya mushyitsi uriya ni uwawe. Umushyitsi se gute? Chance we yabyibajije ukuntu umuntu yazana umushyitsi muri lockdown ni ikibazo. Uriya mukobwa wicaye muri salo. Umukobwa noneho cyego ko mana yanjye. Chance muramuzi nayo gukunda icyo kiniki. Kumbe Chance yararebye abona ni shitani iri hano muri salo. Mama we Chance yitegereje abona ni shitani uri muri salo karabaye. Hari kitameze neza. Uwe mukobwa mu karita sura se shitani. Shitani nta mukobwa ubonye ariko ufite udusatsi gutya kumbe shitani bari kumubona mi baby karabaye. No David yaraje aritegereza nanone. We yareba akabona ni umukobwa akabona ni Mitavu uri hafi. Mama we yarebaga kabona ni Mitavu aza kureba noneho 1080 yari kureba full HD. Kuza kureba full HD abona ni bebe ariko man David ngenda nakwibe. Yego ko man David arasubira n'akanyamuneza yasubiranye akanyamuneza. Yego ko we angomeza n'akamyimyimyi cyakubwira we Chance Blessed Sun we ngoga ikintu cyo kwishimira wakivuga wari shitani kwishimira ngo kumbe Chance isitangira gutekereza ko bagenzi ubanza David asigari n'umutinganya banza urani shitani sasi yaje kureba neza we tu wajya nagiye yagize ngo yabonye baby uko muri icyo gihe muri lockdown abenshi bari kukanyagwa abenshi bari kukanyagwa we yaragize ngo abonye icyuki sinjye twari twarakubiswe yakose. Uyu se mukobwa arakubwira ngo kumbe shitani uri kubona mi baby karabaye arimo aramubona bebe. Uyu se shitani ka we yareba akabona baba data weyo mama inana kabona ni inana kumbe Chance we yareba akabona ni shitani. Ninde sasa kano kanya bagenzi kuvuga ukuri hagati ya bombi, hagati ya Chance ndetse na David. Sepro barimo arabona n'umukobwa uri kuvugana n'inde Chance. We umukobwa uri kuvugana n'inde bagenzi uyumvisha umukobwa avuze bwa mbere na mbere. Umukobwa yaravuze ko umukobwa yakavuze ahita yumva n'ijwi rya shitani. Yumvisha n'ijwi rya shitani bagenzi. Sepro David yikangamo karabaye shitani kanyaga kombe kwitegereza gutya abona koko ni shitani karabaye. Mama we yako kanya ibyo bikibabaye
bahise baza mu nama bahise baza mu nama ageze atangira kubwira uko byagenze guterwa n'igihe tumaze atangira kubabaza sasa uko byagenze shasi atangira kumusobanurira ati wasanga yenda kubera igihe kinini tumaze muri lockdown imyaka imaze gucana myinshi inzozi zitandukanye urabona muri iyi minsi abantu basigaye barota inzozi zitandukanye cyangwa se ukagira ibyifuzo byinshi cyangwa se wenda hakabaho ibyifuzo byinshi cyane bikaba byatuma utangira kubona ibintu bidahari wenda akaba ari nayo mpamvu wowe utangiye kubona ibintu bidahari rimwe na rimwe ibintu baba data we ushobora kuba ukumbuye nk'abakobwa nk'ubwo ukumbuye nk'abakobwa urumva twavumbuye uburyo gusa ariko shitani yaramubwira ati njyewe na shansi twaje kuvumbura uburyo noneho umuntu ashobora kumenya ati ntabwo uri kurota cyangwa se urimo urarota cyangwa se niba urimo urarota urakanguka muri buno buryo babumenye tekinike bayivuga gahunda ni ukunyara gahunda uhita unyara buriya kugira ngo uhite umenya gukangutse kuko uvuye mu nzozi shansi sasa yibajije ikibazo ahangaha giteye amatsiko nawe ndagira ngo kibazo uri kureba kano gafilime byari ibitekerezo we ntabwo yarotaga David Sepro we byari ibitekerezo urumva kunyara byari buriya aramutse anyaye we ashobora kubera n'ibyo bitekerezo by'ijyahita none bivamo kongera akagaruka mu buzima busanzwe ni ikibazo wakibaza noneho Sepro atarasubiza reka noneho mbabwire igihe n'ibindi mu bitekerezo igihe ibitekerezo byari byambanye urusobe ndimo nitekerereza umwana w'umukobwa waje kudusura witwa Mitavu hari ibintu nabonaga hari ibintu icyo gihe nari ndimo mbona ubu ntari kubona kano kanya nkaba noneho kano kanya ntari kubibona ndagira ngo ukurikire niba icyo wabonaga kano kanya akaba atari kubibona bimeze biti gatururi reka nze mbibirike Sepro David yagiye hanze kubanza gukonfirima aza kubanza gukonfamu aza gukonfirima sasa Sepro David yaje kwitegereza rya cupa ntariri hano mama we icupa yabonaga kare ntarihari karabaye yaje ngaha sasa atangira kubaganirira inkuru y'ibyo yabonaga byari ibiki dore uko ibintu byose byatangiye dore uko ibintu byose byagenze mutwara sibo cyagiye yaje akomanga shitani ari hanze arimo asebura Sepro David ajya gufungurira mutwara sibo uko yaje gufungurira mutwara sibo yageze koko kuri shitani niyo yari uhagaze n'ubwo yabonaga ari umukobwa karabaye Sepro David yaje ubwo we yazi ngo yateye icupa ngaho umugeri icupa rya koka yariteye umugeri icupa rigwa hasi kumbe Sepro David yaje nta kintu yateye umugeri ni ubusa yateye umugeri kumbe Sepro David yasize yatangiye kurwara mu mutwe zatangiye gusota we yaje atera ubusa umugeri agira ngo ni icupa rya koka yateye umugeri nuko yamanutse arangije aragenda ajya ku gipangu ko yakageze ku gipangu mutwara sibo mukubita akawunga ndetse n'ikiro cy'ibishyimbo Sepro David we azi ngo yaje hano habona icupa rya koka riracyahari azi ngo yasanze ko icupa rya koka rikihagaze kumbe yaje nta kintu na kimwe cyari gihari nta kintu na kimwe yasanze yaje abagenzi nta kintu na kimwe gihari shitani sasa akomeza kwitegereza ahangaha yitegereza Sepro David ibyo arimo shitani arumirwa Sepro David komeruka ari muzima Sepro David azi ngo yaje aterura icupa ahangaha ajya kuri depoza naho nta kintu na kimwe cyari kiri aho ngaho we yaje akora hasi aterura ubusa arangije aza hano shitani akomeza kwitegereza utuntu twose Sepro David arimo ahita abona ko ibyo byose abanza Sepro David zapanze nibwo abagenzi Sepro David yahindukiye we agatekereza ko hano yabonye umukobwa kumbe ni shitani wari uhagaze impamvu shitani atamuvugishije nuko shitani yabonaga yumiwe yibaza ibyo Sepro David arimo yibaza Sepro David noneho n'urumogi asigaye anywa mugo zabaye nyinshi dore shitani we yumiwe yumijwe n'iki nibyo Sepro David ari kwikora Sepro David yari ameze nk'uwasaze yaje umbwira ngo bimeze biti agatoragura amasashi akaba arimo atoragura ubusa akaba shitani yarumiwe uwo mwanya shitani yabyibashijeho yibaza Sepro David ariko nanone ntiyabikira impamvu yavuga ati yenda ni iminsi myinshi nta n'uwamenye iki n'iki sasa abagenzi Sepro David we azi ngo mu bitekerezo bye ngo ni umukobwa witwa Mitavu waje kumureba kumbe ni shitani wibazaga Sepro David icyo yabaye yibaza uburyo Sepro David ari gutoragura ubusa arimo agenda akina utuntu tw'udukino tumeze nk'utw'umuntu warwaye mu mutwe shitani aza kumureba yibaza ibyo ari byo niyo mpamvu shitani yaje hano Sepro David azi ngo ni umukobwa waje kumureba kumbe ni shitani wari uje kumureba kurikira agafilime sasa
nawe sasa yaje kumurotesha Davide sheri Davide sheri shitani byose babivugaga nta mukobwa ruhari kuva ku itangiriro wa mujinga ibyo wiciraga byose byari bike cicoco gusa wasigo n'umukobwa bivugaga kumena shitani babivugaga asigo n'umukobwa wisasanga yicara hano aramwikarumana amarido kumbe ni shitani waje aricara aramwitegereza ajya ku gisirani yibaza ibyo mugenzi warimo hano yibaza tu simbukagira imana mwe uyu wendo yatekerezaga ko ari umukobwa ibi byose wabikoraga kumbe ni shitani shitani yibazaga mugenzi ko byagenze sepura Davide yanikanzemo utibuka bagenzi sepura Davide n'ibintu ari kubaganirira uko yatekerezaga mu bitekerezo bye wanyase ngo yahagurutse hano asize umwana w'umukobwa yicaye hano kumbe sasa ahangaha shitani ari ubyibuka bagenzi harado ndagira ngo sasa witegereze kano kantu urabona hano hantu Davide aho yarebanaga n'umwana w'umukobwa hano kuri kino gikuta nta kintu kimwe cyari gihari ariko hano ari kureba na shitani hari taburo z'ubugeni bivuze ngo sasa kano kanya noneho ari mu buzima bwa nyabwo yakdo ni gutyo ubundi ibintu byakabaye bimeze sepura Davide shitani asigaye yibasanga sasa sepura yaje kureba noneho chance ni gutyo yaje kureba chance siko uriya mukobwa wicaye muri salo umukobwa chance ubwo yaje kwitegereza ko yakitegereje abona ni shitani uri muri salo byanyabyo noneho nawe yaraje arareba abona yarageze tose uyu mukobwa yari yageze ngo ni umukobwa wari komena shitani karabaye mama we shitani noneho yarumeye byanyabyo shitani yakomeje kwibaza sasa kuri sepura Davide hari utuntu yikorera kuva kare hose akibaza utwo ari two nanga kumwita umukobwa shitani byaramutangaje shitani ahita aramusumira kinikido akimara kubabwira uko byagenze chance yaranumiwe ubyibuka baracyafitanye ikibazo gikomeye cyane na shitani cy'uburyo yanamunyarije chance yarumiwe arigendera sepura Davide yamaze kubaganira uko ibintu byagenze n'ibyo yatekerezaga byose nuko yarazi nkanga ngo haje umukobwa yenda ngakanyagora karuhutse byari kuri nightmare noneho sasa barakwereka shitani akimara kuganirirwa izo nkuru yese yumva none ibintu bitoroshye shitani asanga kugira ngo abe yinywera kutuzi anaruhuka gakeya asoma ku mazi gakeya anamedita anatekereza buhoro mu buryo bworoshye shitani atereka ikirahure hasi atekereza bashyira ku murongo gake yibaza se lockdown izarangira ryari se bizagenda biti kurikira agafilime bagenzi karacyajyayo Remy Debande shitani yaje kwibaza ku buryo akarayifu n'iki dore ibintu byarakomeye asoma kutuzi gake anabyibaza mbese nk'abasobanuzi bagenzi banyu ubu barakagiwe baracyamye cyane basigaye basobanura filime 400 barakagiwe se gutya ushaka ikirahura arakibura karabaye shitani ahita yikanga ntangiye kurota tubyange bikundi shitani yakutse umutima agira ngo ari kurota karabaye mama we kora gutya disi nawe ni chance gifite we mazi yanjye hano amazi yanjye hano sha munasetsa kirahure aramuhereza shitani ahita arasubira mu nzu abaginga ajya no kwiryamira shitani yahise agaruka mu nzu byihuse cyane agaruka mu nzu akagarutse mu nzu nanone shitani kugira hano ariko aratekereza ariko ubundi ariko hari ikintu yibutse tekereza ikirahure ko nari ngishatse nkakibura nkakibona na chance burya nkibonanye chance naho nakibuka bagenze chance hari ubyiki biriya byose biri guteza yibuka bagenze chance ndetse n'amagambo yababwiraga bacyagiye bari mu kanama buryaga imyezi tumaze muri lockdown iri gutera ibi byose hari kuri umuntu agira gutya akagira inzozi cyangwa ibitekerezo bikamubana byinshi umupira wa chance itatekereza bagenze chance ko yari yambaye bari mu nama siko mwatse ikirahure yambaye bisobanira ngo kano kanya harimo ikibazo shitani banza atangiye kurota ubazana cyangwa atangiye kwerekwa niba atari mu bitekerezo shitani sasa shitani ko atekereza ko ashobora kuba ari kurota yageze ahangaha kandi shido Davide yababwiye ko iyi taburo ibugiye yari ari mu bitekerezo iyi taburo atayibonaga shitani kuzana arayibona karabaye mama we karabaye mana nyagasani shitani we
tabura yageze hano arayibona. Karabaye shitani abyibazaho. Biniki mama we, yego ko mama we. Cyibuka ko David amubwira ati igihe nari ndi mu bitekerezo hari ibintu nabonaga kano kanya nkaba ntari kubibona, none ibyo yamubwiye we Tadu ibyo atabonaga shitani we arimo arabibona. Shitani atangira kwibaza, ngo ndarota cyangwa karabaye bimeze biti gature. Shitani abanza kubyitegereza neza, hasi umusindi kurota we. Shiraho shitani inzu yanjye urabona ko nyiguhaye neza. Ako kanya abantu batangiye kuvugira mu nzu mama we. Ngiye amazi rwose. Shitani arikangamo cyane. Karabaye inzu twabagamo se kandi kari kuyumvamo undi muntu uri kuyitanga. Inzu bari kuyitanga. Inzu yanjye uzayifate neza. Inzu yanjye uzayifate neza cyangwa se faranga yabakoze. cyangwa se kosi unsigiye ngewe ninsaga n'irangi ryashitse wenda nzahita nyitwara yose. Shitani yikangamo. Yumva abandi bantu bari kuvugira mu nzu ndetse inzu irimo irakodeshwa. Inzu yari amaze imyaka 6 abamo irimo irakodeshwa. Karabaye shitani yikangamo. Shitani yumva ntibisanzwe. Shitani yumvise ari ibintu bitaba. Ayifata neza. Inzu ayifata neza cyane rwose. Sasa nagira ngo ukurikira abagenzi wahaye imfunguzo umupangayi mushyashya. Hano hari udukomo yambaye ndetse yatanze imfunguzo muri buno buryo. Gusa uko yagatanze imfunguzo ntiyagaragara mu maso ntitwamubona. Gusa shitani wedo, shitani yarebye gutya abona hari umupangayi mushyashya winjiye mu nzu kandi inzu yose uyu muntu usanze mu nzu yageze kandi aje gukora ibiki. Karabaye amashize amezi 6 gusa inzu ngo nta muntu w'amashize amezi 6. Inzu nta muntu w'amakandi shitani yimazemo imyaka 6. Karabaye mama we, mana nyagasani baje kugutwaza. ubwo wasanga ariyo bakandi baje kugutwaza. Shitani yikanzemo. Inzu amazemo imyaka 6 yumvise nyirayo avuga ngo iyi nzu imaze amezi 6 itaba muntu n'umwe. Karabaye we komeza winjiza ibintu. Sasa shitani yageze ngo ni buraga abona n'ivarisi ya mbere irinjiye. Karabaye ivarisi ya mbere yarinjiye. Shitani atangira kwikanga. Yego ko none mwana yanjye kasha amakokero twataramye binikira. Shitani aza kugerageza abanza rebe ese iyi nzu siyo nabagamo cyangwa imana yaruta bimeze bite. Shitani sasa ko yakasha hano gufungura aya ngaha inzugi zanga gufunguka. Abona urugi anga ruri mu rufunguzo aza kurufungura narwo ruranga. Ibaza urugi ruri mu rufunguzo kwanga gufunguka. Karabaye shitani arumirwa kuko mana yanjye yikangamo. Sasa umufuna arawuza anga yishaka inkara ko kanya agenda nyarebe kari bukanguke ngo byemere. Karabaye yego se abajura bamaze kumenya ko ingagare natejemo. Sasa shitani ategera ngo ni brage ibintu bikomeza birinjira. Karabaye yubuka ati se kandi kati byinjiza kandi ku muvuduko mana yanjye siko nangiza kunyara ibintu byose byuzuye angana nasohotse. Shitani aza gushaka igare byihuse cyane. Kansanga mbanze ziri kure sha ndahita nkanguka ninshaka nzire kure Nyabugogo. Sasa ndagira ngo witegereza ngaho umusatsi wa shitani akantu karebe neza ukandika hano. Shitani aragerageza ahangaha ageze. Shitani akagerageza yatangiye gushyiramo kuraje niba ibyo ari byo agasinzira akagerageza no gukanguka arebe ko basa bukanguka yenda asanga yararyamye ibyo byose ari byo yarotaga ariko atabiranga. N'umutanza akubwiye nzaguhamagara sha mukate nawe aragenda wahise ahitinga sidira mwica. Pangu cyanjye we uracyari hano ukora iki? Shitani agira ngo ni burage batangira kumusohora. Karabaye yarazi ngo ni burage. sohoka we sohoka sha. Shitani yakomeje kubyibaza ko uyu muntu usohora inzu mazemo imyaka 6 bimeze biti ko nanyaye narinzi ngo ninyara ndakanguka. Sasa yaranyaye kunyara biranga birangira bamusohoye muri lockdown. Shitani agiye hanze y'igipangu nagira gukurikire kano kantu. Shitani yazanywe hanze y'igipangu sohoka birangwe ngibakubanywa kandi yanyaye ntacyo atakoze niyo muvuno bari baramaze kuvumbura. Shitani yazanywe hanze y'igipangu muri lockdown 2070. Shitani azabigenza ati Shitani agiye kubaho ubundi buzima. Lockdown series niko twarebaga. Bossman w'i Kigali Remy Debande musobanuzi wa mbere na wariye umeze neza cyane. Focus Media Entertainment ibintu byose bibikurikirana abandi basobanuzi buri ababayeho batewe. N'ingezo zimbi zabo ndacyasobanura banyita Remy Debande Bossman w'i Kigali Hasaman Shata w'Yadman Baddest.